uko ndi kwiyumvaza uko ndaje ahubwo mbura umuntu uza kumfata sinzo kuvuga ko amafoto birancanze siko muvuga ndikumva mise mbyire ibintu bya emotion ibi ariko sindarira nk'abagore da ndumva ari byiza kubangarutse mu Rwanda muri vacances o minsi mike yangasubira ku ishuri twibutse harya ya paruwasi turagira ngo duhinda mu kanya zayo ni yihe usize imezite umurimo umeze ute hariya mba muri paruwasi yitwa Arnstadt St Elizabeth ariko nkaba ndi n'umunyeshuri kuri universite bameze neza nuko bavuga ikidage gusa ntago bazi ikinyarwanda kereka mvuze ngo shune gruse ribegemainde bende byo byo babyumva nkaba numva rero biragenda maze kubamenyera bwari njyewe mwirabura urimo gusa ariko munaramenyera papa kona uri padiri birahagije wamaze nk'ikinyana gite maze mu Budage imyaka itatu ariko iya kominote ndimo ubungubu paruwasi ndimo mpamaze umwaka ubungubu uri kuzura nahageze mu kwa munani tariki 27 nibwo musenyeri Ulrich yanjyanye yo kunyimika amatsiko y'abakurikirana by'umuziki wa gikristo reka tuba ariyo tugasaho intego mu bikuzanye mu murimo wo gukora umuziki wogeza ubutumwa hari proje wadusangiza ubu ngubu mu byo wenda uteganya gusiga ukozeho indirimbo ndazihorana ikereka mbuze umwanya ariko hari zo nzagenda nkoze hari indirimbo imwe yitwa Maria umubyeyi ugira ibambe cyangwa irindi zina ntabwo ndi kubyibuka neza ariko mfite indirimbo muri studio nk'eshatu nzazirangiza hanyuma mbone nsubire nibinashoboka mu by'ukuri ntabwo ndi presi cyane kubera minsi mfite n'imike yana musenyeri twahuye atangiramo izindi gahunda z'iminsi mikuru ariko indirimbo zo ndazifite n'ibindi bizashoboka nzabikora numva aricyo navuga ishusho y'umuziki hariyo uri mu Budage ujya ubona umwanya ndi yibanga nkava mu ishuri nka ukora hanyuma ariko ntago ari munini ariko iyo vacances zije nshobora kuwukora none ikindi kigorana ni ugukomvenka abazungu kugira ngo bemere ko kujya mu ndirimbo no kuba kugira ngo banyeganyege biragoye style yabo ni uguhagarara hamwe bakaririmba rero kubabwira ngo njye nkora ibyo kubyina hari igihe bisaba training ndende ni icyo gusa ariko kubera ko bazi kumbikunda hari n'igihe bashaka kubikora kugira ngo banshimishe ndasimbize iyo mbonye umwanya ndabikora ikibazo ni umwanya kubera na universite umuntu aba asaba kugira igihe kinini iya Maria ni yakiri ritimi ya kiriziya isanzwe ariko bicuranze moderne indi manza ni style y'amapiano yitwa amahirwe indi ni reggae niba zose nzazikorera icyarimwe bizaterwa n'uko umwanya uzaba ungana bigeze kubasezeranya rap ubite umwaka ushize ngira ngo yitwa ko nzibagirwa kandi ari izanjye zabaye nyinshi oya hari rap nakoze yitwa ndabyibagiwe ariko yitwa ngo iki umuriro narayikoze nari natinye kuyisohora kubera amagambo arimo ariko byarangije nyisohore anonimoma kugira ngo hatagira umbaza byinshi nyine vuga ko ndi umuriro waka ariko nkaba nkarangiza mvuga ko atari umuriro wo gutwika ahubwo ari umuriro w'ishyaka ry'Imana ariko kubivuga gutyo hari igihe nyine kubitangira bishobora kumvikana ukuntu icyo ubwira bari bubone ko wageze mu Rwanda rero abagukunda bakunda umuziki nababwira ni uko mbasuhuje hanyuma kubera ko hari umupadiri untegereje mukaba mwandikura nkagenda atamerera nabi ibitaramo hari igitaramo abantu memo ku Gisenyi ku cyumweru ngira ngo ndumva nzajyayo hanyuma na hano ibizashoboka kubera ko mfite umwanya muto rero urumva no mu nzira bahise bampinduza gahunda urumva biragoranye ufite amezi angahe amezi iminsi ngaho ibyumweru 2 n'igice murakoze cyane ndabashimiye kunyakira murakoze